Undebera none ni wowe. Uwo ni nani? Tumaze kubamenya. Wenda wanasinyuka amakesi. Bandebera inyana y'imbasha. Ariko ubutaha warantuburiye bya none nuko, ariko hari akantu nshaka kukubwira. Ntabyo nshaka kumva. Umva se, harimo amafaranga. Mbwire rero, bimeze bite se? Hari abajama nshaka ko tubambura. Iri ko turarizi. Yego, najya imvi nanayimenye shawo. Nose ubwo nayo naje nambaye kano gashati nagafunze neza. Iri koti ntaryo uzi. Abo bajama rero turabakuraho amafaranga. Bimeze gute sasa? Mbwire rero. Nawe nyine ndakubonye. Uburetse kandi nibutse ko mve ngiye gushaka ari umutipe nanjye nambuye uri kunyishuza nabi. Ubwo bivuze ngo nanjye kuko kano kazi imana ive hagati kugira mbone ukuntu ushaka amafaranga ngiye ugakoraho shawo. Bambwire sha. Ndibuka, ubwa mbere wari ugiye ku mama, ndakubonye, ndavuga ati uyu muntu arashoboye. Ntabwo nawe ku mupira byo byari ibya kera, ntajye rega nayo ngifite ubushomeri, buno ko maze gukira si. Bivuze ngo cyagiye kari agaciyeho. Kari akanyuzeho, kari akanyuzeho. Bivuze ngo rero abatipe ni ukubageraho tukareba ko twabajyara amafaranga. Bambwire sasa. Ni abatipe, ni amada, ariko bafite ibiceri, bafite amafaranga n'ayandi yo gupfa ubusa. Wenda banamo ng'100,000 se. Ihorere, 100,000 gusa. Saba abatipe ngo baramutse bafunze umuntu. Umva ugasengisa. Tugende. Umva se, wigenda wihuta, ahubwo aha hantu n'umuntu ucunze nabi yanafunga. Kugira ngo niyo bangura mu ndwara ngo amafaranga nagafatishije ntaga, ntabwo natanga ibyo. Aho hantu no gupfa wahapfira, ahubwo ayo mafaranga tugiye turebe tubakureho boro. Njye niyo napfa bazagambambaho. Ariko Ko batoroshye byo nanjye ntabwo noroshye. Izo ndikuzi. Abajama ni bariya. Hari ibisore mwa. Buntu ubwoba, buntu ubwoba. Twebwe turagara tuvuge ko turi abasirikare. Aya mwa, ahubwo kuko nyine njye ngereba ubundi uri kumbwa n'ugenda rwo binashoboka kugira ngo ubu nyine ngiye reba nahoze ndi n'umusirikare muri Kenya nyine, sibyo? Nahoze ndi umusirikare n'umupolisi SP. Esther Mwarabu muri duza Hehe? Mu Bufaransa. None wabona uza numvishe wafashije guhagarika muri Ukraine ya ndambara y'uburashani. Nari mvuye mu Bufaransa, naje mu ndege. Rero njye nyine kuko nyine njyewe ubwo twumva tumenyeri nyine muri Kenya nyine, twumva ejo bundi nyine cyangwa turi guhura ukambwira ati cyangwa ndukura nyine ngo ndi umufaransa nyine, kijya gihe nyine uri kubibona nyine kantu kose kari kaburimo nyine. Cyagihe nanjye buriya si uri kureba iri koti kuva kare nawe zitari kubwira, urashobora kurireba gutya ukagira ngo ryakorewe mu Rwanda, hoya da. Niga kandi ko muri John Wick katinjiragamo amasasu. Iyi ngiri buriya nurebe guca inyanja 16 byagenze ibihugu. Asha, tuve mu magambo ahubwo se barabagabo ndi baraduhitana mwe ko mbonye ari ibisore mwe. Kandi banini kubera ko urabona nabayeho umujepe igihe gitoya. Njye nawe narinze muri perezida w'u Rwanda, tugende. Aho siko ndi kubona badusinyira ngo abasinyara imbwa bashinzwe kugira ngo muzabahe. Espiruga. Nose muratubaza ko ubundi ko twe turi Ahubwo si kwitarasiza. reba wowe Murimo uretse nyine muratubaza ko wowe Imana nyine wowe reba ukuntu nyine ubundi abapolisi twambara bitandukanye nkamwe. Hengera ushinzwe umutekano w'igihugu. None buriya mwambaye civil, mwambaye civil? Oya, twambaye civil nyine, wowe mpamvu nubwo nambaye civil sinambaye, reka agashati komba nambaye. Ariko mwana, wumva bano bagabo meza ari abatekamutwe. Wowe twavuganye na chérie, turahurira chérie saa 8. Abantu ni None iyi abatekamutwe saha kabisa. baje kuduhagarika. Muratubaza, muratubaza. Wowe mureke tubabwire ibyamukekwaho, sibyo? Si bamuzi ko mukekwaho iby'aka kanya, ibyo ndaro wemewe no kuva hano. Babwire, babwire. Ubusambanyi. Turashinzwa nande? Turashinzwa nande? Sipere mwarawe. Mwebwe mukekwaho ibyaha by'ubusambanyi n'ubutekamitwe n'ubumamyi no gukora amafaranga. Aba bantu barimo batesha umuntu umutwe. Ubu Reka ayo magambo uri kuzamura, ushobora kuyavuga wicaye hasi. Hajya cya cyombo wakizanye? Cyombo, hoya, ntakibagiwe, ntakibagiwe. Safande, muri kutubaza iki rwose? Nyine dore nyine, mwebwe nimukurikiza amabwiriza ibintu biroroha, nimukomeza ibintu turakomera, sibyo? Yanda turabikomeza, mudusobanurire, no kutamenya biba birimo rwose, no kutamenya rwose. Twe mwadusobanurira. Turi abahinzi, ahubwo abantu batubwiye ngo turi ibisambo, sinzi. Ahubwo ahangaha nibwo muzana igitekerezo cy'abantu b'abagabo. No kutamenya, mutubabarire rwose, ndaho twabimenye bafande, mutubabarire. Nyine wowe ubwo kuva na kare nyine ibintu bavuga ko muri kwicangacanga, igihugu ngabihorera, nkavuga ati si mukiri abasore, kavuga ati reka mbe mbihorere, reka ndeke kwita mbafunga. Njye narebye ndeba, weho uri mu kigero cya papa, nawe uri mu kigero cya papa, bavuga tubabwira ngo ngwicaze, hagarara tuganire. Murakoze kabisa ko mutubaze vuba vuba rwose. Nyine ni uko avuga nyine imyaka ni imibare nyine, igihugu guki kano kanya ubwo igihugu ibintu byinshi twigiye iyo mujye wumve ko nakoze mu gisirikare cya gisirikare cyo muri Kenya. Oya, ndetse turajya Baranyadawuda, baranyadawuda, banza nawe mu Rwanda bagiye bavuga ati umupolisi muneko. None si Munego. ubwo kaburetse rero mbereke mwabahungu namwe ndacyo mutumva, ngaho nimwica amande. Oya. Oya. Uzi aho uzi kaka kanya uri kwaka ruswa ku mugaragaro. Ruswa ndizemewe, ruswa ndizemewe. Kwaka ruswa twebwe, ahubwo mureke mbereke, muretse iba nkayo bahabwa ufite inzu ya telefone. Telefone ya smartphone. Ngo ubu ngawe ku munsi ukoreraga amafaranga angana? Ngiye ku munsi. Umuntu atunze telefone y'200,000. N'akazi ko mba 20,000, ariko urarya. Uyu munsi wambereye umwaka, uyu munsi wambereye umwaka. Ku munsi uryaga angahe? Ku munsi. Uyu munsi wambereye umwaka. 6000. Ariko buretse zana cya cyombo. Ibintu mudukoreye ntabwo biba, twakoze iki? Mudusobanurire. Wowe ndi kumva sinzi n'ibintu biri no kuzana. Oya, mutumije umutwe gundya buriya. Oya, genza mutumije umutwe. Cyagenze amaguru, none se kuri kundusha kurakara, njyewe ugufasha aka kanya ndaka nakujyana ndabibaza. Oya, ihohoterwa ngiri ndago. Buretse. Ndago rikibaho rwose, mukajyanika. Vuga ngo Ibyo warandika. Ndagumbote afande, none afande wafata umuntu agenda ukamutangira ndani ikintu yakoze, buri ibintu birumvikana kabisa. Aho rero, aho ngaho niho. Amagara na bibi zimutwaye. Oya afande. Ribu isi. Oya, ribu. None njyewe rero Oya, tubabarire. Umuntu aba yerekana ibintu byo kumvikana, mukagira nyine. Rwose ingoni nakubiswe ndazindi njaka, mutubabarire rwose, ahubwo mutugire n'imbabazi tugende, ndabasabye. Ndakuntu ejo nazaza. Wamarike ngo babari, ndababari, oya, ndababari rero nyine, ko nyine impamvu nyine urazo telefone ngo turazijyanye nyine, ngiye telefone nyine ngiye kuyijyana hariya kuri RIB, kuri nyine ngiye ngende mu maneko ndakora nyine tuyikorere iperereza, tuze kuyikorera iperereza noneho. Mukorera. Buruza umujinya nagize naraburijwe. Nibatubwire ahantu bakorera tumenye ahandi tuzabashakira, kuko kugenda turahura n'umuntu munsi. Oya, buri umujinya guri kunsya. Ibintu byambaye uyu munsi ni isomo mu buzima, iri ni isomo, ndabibonye. Ariko nawe telefone yanjye urayinyishura, nakubwiye ngo dukate amavene yacu, urambwira ngo tunyure uriya muhanda, ngo ugiye kureba sister. Fataho. Uriya musista. Utangiye kumbwira bya bintu byawe, ahubwo mwe mutubyande tuzabashakira tumenye gahunda. Ni wowe utumye byose biba. Mugwi walandika hapo. Ntabwo ari wowe. Yego. Turi kuvuga afande, ndubishire mu byinshi, ntabwo ari wowe turi kuvuga, ahubwo ngenda kuganira n'uwo mutipe, ariko Uri umujinya. Kubafataho twabafashe. No kudutwara. Utari tubambitse amapingu. Mushiremo imiyaga rwose, mushiremo imiyaga. No kudutwara. Buriya mudutwaye mwaba muduhemukiye cyane. Nyine ahantu ho duherereye ni hera, ni kuri 40. Afande, tubabere, niba no gufungwa birimo twakemera n'izi ngweto tukazibahereza, ariko Mudutware pe, ewana mwamudemuhure cyane ibintu mwamudukoreye. Mwebwe mama umuntu yisanisha namwe mugasuzugura umuntu. Afande, ndabwo None si njye nyamagare? Hari ubwo nambara uniform ngiyawe se? Ariko nyamagare. Muzi ko aka kanya tubatwaye ndo mwazongera kwitegenza, mwamugiye kubijya ku biryo bya leta, mugiye kuyihombya none he? Hari imbungu ringanya Ariko hari ngo kwinganya ikigori. Dushiremo n'imiyaga. None se niba ari impungure isoharwa inshuro umusanzu muri leta? Twababaye. Ibereye ibanda. Sanze bagira ibanda sasa. Ariko Kaye kazi. Ntabwo ndibanda, ahubwo njye ndi umuhinza. Ntabwo urabizi, bano bantu reka bajyane bajyanira. Oya, oya, oya. Igitekerezo cyo kubajyana Mutubabarire ntabwo rwose. tukiyumvisha ahubwo hoya aba bantu tugiye kubajyana. Reka.